Duhereye ku migozi y'ibijumba, tukayivanga na mélasse, ibisigazwa by'isukari, tugakoresha n'ibisigazwa by'ibigori, icyo bita bran, maize bran. Ubwo rero dufata imigozi tukayahira, tukayisarura, tukayigeza mu rugo, tukayikorera isuku, tukayishyira ahantu heza, tukayitema neza, tukayicamo uduce dutoya. Twarangiza tugafata bran tukayishyira mu ibase, tukavangamo mélasse, tugakora uruvange rwiza ku buryo dushobora kuyora tukanyanyagiza. Hanyuma tukajya dufata, ubwo tugakoresha igikoresho cyitwa, ni ishashe, iriya sashe y'umukara yitwa silage bag yo gushyiramo, guhugutisha, ni isashe yo guhugutishirizamo iyo migozi. Icyo dukora rero, turayihinduriza, tukayifunga hasi neza, tukongera tukayihindura kugira ngo ipfundo rijyemo imbere, isashe yacu ibashe kwicara neza aho twayiteganyirije. Noneho tugashyiramo imigozi, couche ntoya nko kuri santimetero 10, tukajya tugenda tunyanyagizaho ruriya ruvange rwa mélasse na bran, tukongeraho iyindi migozi, tukongera tukanyanyagiza. Mu isashi imwe dushyiramo nk'ibiro 200, isashe iri nka metero 2.5. Noneho twarangiza, tugeze hejuru, tukongera tugahambira neza ku buryo nta mwuka ujyamo, tugategereza umunsi wa 14, hagati ya 14 na 30, biterwa n'ibyo dufite byo kugabura. Ariko ku munsi wa 14 dushobora gutangira kuyigabura. Turatangira tukayigabura rero, hakozwe ration nyinshi, ariko twebwe idufasha yo twabonye, turi kuyigabura kuri 40%. Ni ukuvuga niba ingurube yacu twari buyihe ibiro 2.5 ku munsi, tuyiha ikiro 1.5 cy'imvange isanzwe ya concentré, hanyuma tukayiha n'ikiro cy'imigozi. Tukabona rero biradufasha cyane, kuko iyo turebye ikiro cya mélasse ku giciro twayiguzeho, tubona iri munsi y'amafaranga 100. Twakoresha n'ibiro 5 bya bran n'imigozi, tugasanga ari byo bihendutse cyane kurusha ibiryo bindi. Byatubereye rero igisubizo mu buryo bwo kugabanya igiciro cy'ibyo twagaburiraga amatungo yacu. Tukaba rero twashishikariza n'abandi kugerageza kubikora, kuko imigozi iba irimo intungamubiri, amaporoteyine végétale, ariko abashakashatsi babize, ariko natwe twabonye ari byiza, bifasha amatungo kumera neza.